Ikaze rero muri video y'uyu munsi tugiye kuganira turebe ese kuboneza urubyaro ni icyaha bibiri bivuga iki. Niba rero aribwo ugeze kuri no YouTube channel yacu banza kandi subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bitazajya bigucika. Reka tubanze turebe ese ubundi kuboneza urubyaro ni iki. Kuboneza urubyaro ni ukugena umubare w'abana muzabyara ndetse yewe n'intera y'imyaka muzashyiramo hagati y'umwana n'undi. Ingingo yo kuboneza urubyaro usanga itavugwaho rumwe na benshi mu madini atandukanye. Ugasanga usengera muri iri dini arakubwira ati twebwe kuboneza urubyaro ni icyaha, usengera muri iri dini we akakubwira ati twe nta kibazo kirimo si icyaha. Ariko se turebye Bibiliya yo ubona ko ibivuga iki? Iyo usomye muri Bibiliya usanga rwose bigaragara neza ko ubu buryo bukoreshwa buri moderne cyangwa se bugezweho usanga butarimo, ntabwo Bibiliya yigeze ibuvugaho. Kubera ko mu gihe Bibiliya yandikwaga ntabwo ubwo buryo bwakoreshwaga, hakoreshwaga ubundi buryo butari ubungubu, uburyo bwa kamere. Icyo ubona muri Bibiliya ni uko abana ni umugisha uturuka ku Mana yonyine, nta kindi kintu wakora ngo ubone umwana atari Imana imuguhaye. Abemeza yuko kuboneza urubyaro ari icyaha hari umurongo bakoresha wo mu itangiriro igice cya 38 kumanuka. Hari inkuru nyine y'uburyo Tamari yaje gupfusha umugabo batabyaranye, noneho shakana na Onani murumuna w'umugabo we kugira ngo babyarane babone umuzungura. Onani rero we ntabwo ashakaga yuko nyine babyarana ngo haboneke umuzungura kuri urwo ruhande abyaranye na Tamari. Oya, niyo mpamvu we yakoresheje uburyo bwa kera bwakoreshwaga bwo kuboneza urubyaro bwo kwiyakana kugira ngo batabyarana, Imana birangira imwishe. Rero kuvuga ngo Imana yishe Onani babifata nk'aho yamuhoye kuba yarakoresheje ubu buryo bwo kwiyakana, kandi mu bigaragara yamuhoye kuba yarikunze ntashake gukora inshingano ye yo guha nyine umwana Tamari ngo haboneke umuzungura. Niyo mpamvu iyo ukomeje gusoma rwose nta hantu na hamwe ubona yuko Bibiliya ibuza abantu kuboneza urubyaro, nta n'ahantu yerura ivuge ngo boneza urubyaro. Aho ngaho rwose yaricecekeye. Ariko kuba abana ari umugisha uturuka ku Uwiteka ntago biguha uburenganzira bwo kugenda ngo ubyara abana 12, 20 nabo utazabasha kubashobora mu bushobozi Imana yaguhaye ngo ubarere neza birangire utamwishyurira ishuri, utamugaburira, utamwambika ndetse utamubonera aho kuryama. Niyo mpamvu njye nakubwira ngo nk'umuryango nk'abashakanye nimuhitemo uburyo bubanogeye, kuko hari uburyo bwinshi butandukanye bwo kuboneza urubyaro. Rero ni amahitamo yanyu, mwahitamo kuboneza urubyaro cyangwa se kutaruboneza ni amahitamo yanyu. Mu gihe muhisemo kuboneza urubyaro ni byiza yuko mufata akanya ko kuganira na muganga akabasobanurira uburyo ubwo buryo muhisemo gukoresha uko bukora. Ko hari uburyo bukoreshwa bwo kuboneza urubyaro ariko bugakora ari uko bwabanje kwica iki, icyo gihe ni ugukuramo inda kuko ikiremwa cyamaze kubaho. Niyo mpamvu nababwira ngo mubanze mutekereze ku buryo mugiye guhitamo gukoresha mu buganire na muganga ababwira uko mubukoresha n'uko bukoreshwa, kugira ngo nyine mwumve namwe umutima wanyu utuje muri gukoresha ubwo buryo mwizeye neza yuko ntacyo butwaye. Nibyo ngibyo nakubwira ku bijyanye no kuboneza urubyaro. Nawe hari icyo watubwira muri komenti, watubwira ese utekereza iki kuri ino ngingo? Umuntu w'umukristo akwiriye kuboneza urubyaro cyangwa se niyororoke agwire yuzuze isi? Tubwire muri komenti, utubwire icyo ubitekerezaho, ubundi tuzasubire muri video itaha. Njyewe ndi Odile Mbabazi, kanda subscribe niba utarayikanda kugira ngo ibiganiro byacu byose bitazajya bigucika. Bye bye, ndabakunda cyane.